ufite ndacyaba shaka mutaraje hitaka mubibwira abantu byari bimeze gute be batanje abantu cyaba shaka mutaraje nuko mwageze mu gicucu cy'urufuri ndose narapfuye ubundi byararangiye reka nguruke buri gicucu cyose kikintu aho igicucu kiri nacyo kiba gihari niwabona igicucu cy'imodoka Niwabona igicucu cy'igiti Hanyuma rero niba abantu bari mu gicucu cy'urupfu n'urupfu rurabaho Nukuvuga ngo rwinyeganyeje inkokora rwihindukije umubyeyi Kubw'umutima w'Imana yacu y'imbabazi Kuko mutima wacu w'imbabazi n'Imana ifite wabaye umukozi w'umunyonzi atari n'umumotari ashu umunyonzi atari n'umumotari ataramemba amafaranga agafunyango Mana turagushimye dusembeye n'abadukurikiye kuko mutima wawe w'imbabazi niwe dutegerejamo ubutabazi bwawe Ikaze mwebwe mwese tubana kuri uyu mwanya mwiza w'amasengesho kuri uyu mwanya mwiza twumva ijambo ry'Imana kuri uyu mwanya mwiza dutarama tukavuga ngo Mana aho ugejeje ukora tubaye tugushimiye inzahuke tugenda duhamagarana tukavuga imirimo y'Imana mwebwe mwese ko tubana kandi mukabitwereka haba kuri comment share muri abintwari muri inkingi ya mwamba kuri channel inzahu ariko musabe na utarakora subscribe kuyikora no hatukura kuri akazagira kazo ukagakora ukaba imwe mu bazajya babona video zacu zikigeraho tugiye kubana rero n'umukozi w'Imana n'abakozi b'Imana dutarame twumve ijambo ry'Imana kandi ndirimbo duhimbaza Imana nyiri bihe tugushimiye tugushimiye gukomera kwawe tugushimiye kwa twongereye uyu munsi mu minsi yo kubaho kwacu harabisa sita kabiro silinda ariko twe turiho turaguhamagaye muri uyu mwanya kugira ngo usubane natwe udushigikire amaboko yawe abane natwe uragira icyo avuga wese ntabari we ahubwo izina ryawe rihimbazwe byo twamaganye n'imbaraga mbi imbaraga z'abadayimoni n'izina rya Yesu mucyo w'Imana Mana, la cinema gele for die. Shalala wa yimista go boy. Eni siwe mogota ataya fikire mo. Mukawera tembe hagati muri twewe. Dushigikire nk'Imana. Imizina rya data ni umwana ni mukawera. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nagira ngo rero tagire ahunda zacu ariko twagiraga ngo tugiye kumanza twumve umuhanzi indirimbo iri kumfasha numva twabanza tukaririmba yo mu gitabo indirimbo ya 10 indirimbo ya 10 turayirimba duhagaze niwe yatwiciye uko nta kibazo nta kibazo isi wakwamiye mu guhagarara gana amazi igihe nicaye ngaho ishyireho indirimbo ya 10 mu gakiza gushimisha Imana aha katuririmba indirimbo ya 10 mu gashimisha Imana Ivuga ngushima umwami w'ijuru mwijuru Shimu umwami wo mwijuru Ntangibyo mushimisha Narimboshwa ramora Narindwa yaranyiza Tumushime Tumushime Niwe Mana uhoraho Tumushime
tumushime tumushime niwe mwamuhora ho basogo kuruza tera bari mu mibabaro abagiririmbabazi tumuhimbarize cyone nanone tumwizigire nanone tumwizigire nanone tumwizigire kuva yumbo yahose nanone tumwizigire nanone tumwizigire nanone tumwizigire niwe mwahoraho kidata wa twese mwiza zinege azinege neza tu rukwara dukuya kuya mwaturinde satani yuyebabe muri mazimbabazize Shimu. Amen. Ndaje mbabwire. Ari ijambo numvise mo rivuga ngo mwese muhimbaze imbabazi. Rero ndaje mbabwire Imana igira imbabazi. Kandi imbabazi Imana igira zitandukanye n'iz'abantu. Abantu burya nabo barazigira bamwe na bamwe. Ariko ari imbabazi z'abantu bo ziba amagaharara. Rero Imana yo ntaga imbabazi igira ziba amagaharara. Ni harara ni hararuko. Nazi ntizitaye kunyandiko bantu. Niba abantu bagira imbabazi Imana yo ntigire ntidufitiye imbabazi dukeneye imbabazi muri iri teraniro ari Pasteur Theoge imbabazi z'Imana warazibonye zagukuye mu muhanda ziguhindura Pasteur imbabazi zageze kuri Theo bose babiri aho yari ari uraza kuduha ubuhamya imbabazi z'Imana ndajya mbabwira imbabazi zaje zikora ibintu byose zikemura ibibazo byose iyo imbabazi z'Imana zije zigasanga umurwayi arwaye arakira dukeneye imbabazi muri iri teraniro indakubana umugisha imbabazi z'Imana ni uko turazakiriye kaya simera gosa fuka imbabazi ariko uzi ko uyu muntu aka gasura ni mu mbabazi mu mbabazi mu mbabazi atarabyara barabya mu mbabazi Mumbabazi abatambaraga baramba barambara mumbabazi mumbabazi wicara utari kuzicara aho ni mumbabazi mumbabazi uzi ko kera njyewe nigeze kugira icyifuzo niba wubiza ngira icyifuzo ndavuga ntari kuwi wazambabariye koko nkazabona tose babireba nigwaga mwumva kuri radiyo muzasabye umva najya kumusengera muri rya shamba ndavuga ntiwazambabare nka ubikorera amasengesho ariko mumbabazi kuvugira avuga ngumva nzaguhuza nawe none mumbabazi rero nicaranye nawe niba nta nijye uyoboye rino tena mumbabazi
Sinabura, kukuramburira maboko yanjye. Nama,
yanje sinabura kukuramburira maboko mana na Maria wahanaguye ku matama yanje ntabwo turi bwirirwa tujya kure ibyo twarimo na cyane cyane ko ngira ngo nuwakitegereza nk'uyu mugabo akareba ibyuya yabize bigaragaza ko atakoraga wenyine twafatanyije ariko reka dushimire Imana n'ubwa mbere ngeze muri uru rugo cyangwa se n'ubwa mbere ngeze muri uyu muryango mbere ya byose ndabishimira Imana kandi ni ikintu gikomeye kuri iki pasiteri nagira ngo nkubwire mbere y'uko wenda mvuga ibindi abantu baragukunda impamvu nta wantumye ngo nzakubwire ko bagukunda ariko ndabizi neza ko abantu bagukunda ku buryo nabonye ibimenyetso byijyanamo nawe mbisabye bikijyanamo mwe tumenye ntiyu ukunda pasiteri Theogene inzahuke uko noneho hari abavuga inzahuke hariho n'abavuga inzahare hari ababyitiranya ariko ubundi ni inzahuke ariko n'ubundi nta nzahuke itarazahuke ntabwo byavaho noneho rero nari narabuze umunsi twahura ndi bubone akanya karagahagije wenda unyumva ibintu byose uvuga byose mba ngira ngo ni fotokopi y'ibyanjye none tugatandukanira ko wenda tutabikorereye mu myaka imwe cyangwa mu ku iseti imwe ubundi sinzi impamvu tutaguye ntabwo nyizi ariko Imana yagira ngo nyine nanjye nkorere ahandi ni inyungu zayo kuko nanjye hari aho ngera bati turakwibuka witwa gutya hari amazina bambwira ngasanga ni narayibagiwe bamwe banita ngo ndi pira wa ndondo abandi ngo ndi umuroma ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo umuntu ajya abisobanura bavuga uti yewe nawe wari ugeze kure ariko turashima Imana kubwo uyu mwanya w'amasengesho kubwo uyu mwanya mwiza wo gusenga tukaramya Imana tukayihima turi hano aricyo kihatwicaje tutarimo guhererekanya kabure tutarimo guhererekanya urwagwa turimo kuvuga Imana tuvuga tuti imirimo yawe kadusome ijambo ry'Imana rito hanyuma njyewe ikintu nagusaba ibi bintu bizahoreho ntibirangirira aha n'ikindi gihe bizabe kandi mara n'ikindi gihe uko mbonetse nze byanejeje bishobora kuba ari byo bihe bya mbere ngize muri uyu mwaka wa 2022 tujye gusoma amagambo ari mu gitabo cya Luka ibice igice ni icya mbere umurongo wa 78 ni amagambo abantu bazi yaba bari bube babikurikiye cyangwa se namwe murasangamo yazi umurongo wa 78 uravuga ngo kubwo umutima w'imbabazi w'Imana yacu niwo uzatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijuru 79 haravuga ngo ukamurikira abicaye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu no kuyobora ibirenge byacu mu nzira y'amahoro amen njye ntabwo ngiye kwigisha ngo abantu bategereze ngo ngiye kubaha ubusobanuro ngo burenze ubwo bazi abona aya magambo iyo yasomye uhita wumva binarangiye ni amagambo usoma ukumva ukuyemo ibyo ugomba gukuramo utarirwa wumva ibi ariko nanone ntabwo nagendera ndashaka kuza kuvuga kuri iri jambo ryitwa igicucu cy'urupfu igicucu cy'urupfu abicaye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu kabisa ubundi iyo umuntu avuze urupfu abantu bose barabizi ko ari urupfu rurica nta mpuhwe nta mbabazi mperutse kumva umuntu yavuze amagambo menshi ariko ashyiramo akantu aravuga ngo ni umunzani utiba niriwe nseka umunsi we yaravuze ati njyewe nkunda umunzani utiba none ntekereza umunzani utiba bitanjya mu rwego rw'iminzani nyine nanjye se n'uw'isahani n'uriya munini w'amabuye n'uw'urushinge ni kamwe k'ururimi ntangira kuvuga ati umunzani utiba njyewe kumva ntumva aravuze ngo umunzani utiba ni urupfu
Mbese umunzani utabesha, umunzani utabera, utabera arabivuga. Mu buryo abivuzemo byari nka brag ariko nkuramo icyanje. Ntangira gutekereza avuga ati abakire ruratwara, abashaje ruratwara, ni umunzani utiba. Niko nawize. Ariko jya urupfu nene kuvuga. Ni impfura ni nyinshi. Hariho urupfu rwo gupfa bikarangira bagashingwa. Hakabaho n'urupfu bavuga ngo ni urwo gupfuhagaza. Gupfuhagaza. Gero nasanze urwo gupfuhagaza ari rubi. Naba n'urukwisha bikarangira. Ariko gupfa ukiriho. Bisobanuye gupfa nabi. Bisobanuye gupfa. Mbese gupfa kandi ugihari. Ni nko ni nk'urupfu rukwica no gushinyagurira. Burara ruvuze ngo inzahuke. Ubumeze nk'uwari warapfuye ariho. Uwarapfuye ugenda hanyuma kubw'imbabazi z'umutima w'Imana ifite Imana ituzura tukiriho kugira ngo tuzabivuge Imana ishimwe nubwo twari twarapfuye duhagaze hari abantu bari barapfuye bahagaze ari abapfuye ariko nabo imbabazi z'Imana wa mutima w'imbabazi w'Imana uzatuma umuseke utumurikira cyangwa ututambikira uratumurikira tugira amahirwe tukiriho hari abantu bazutse bagenda barazutse abantu bamwe bazi ko kuzuka ari ukuva mu gitaka twe dufite ubuhamya bwo kuzuka tukiriho kuko twari twarapfuye twahagaze Imana iratuzahura ukabyumvisha ntabwo wahita ubyumva ariko umuhanga yabyumva ngo no kumurikira bicaye mu gicucu ntabwo Bibiliya yavuze ngo abahambye iyo baba bahambye ubwo byari burundu ni ukubategereza ku munsi w'umuzuko ariko hari abantu bari barageze mu gicucu cy'urupfu Imana iravuga iti ndacyabashaka mutarajya hitaka mubibwira abantu byari bimeze gute batajya nubwo mwageze mu gicucu cy'urupfu mbese mwarapfuye ubundi byararangiye reka ngurugire buri gicucu cyose cy'ikintu aho igicucu kiri nacyo kiba gihari ntiwabona igicucu cy'imodoka nta modoka gihari ntiwabona igicucu cy'igiti hanyuma rero niba abantu bari mu gicucu cy'urupfu n'urupfu rurahari ni ukuvuga ngo rwinyeganyeje inkokora rwihindukije umubyeyi none twabaye abantu bahagaze urahagarara ukabura uko wambara ishati ikubyiga no kwicara n'akano kwicara sinabumva ngo kubera yuko yabazutse no kwishaka iki aho ayitereka wabibonye wabibonye wabyumva ndimutse ndagira ijambo ryumva utari kwimwa haleluya haleluya Amen. Abari mu gicucu cy'urupfu. Nta gicucu cy'ikintu icyo kidahari. Nta gicucu cy'igiti igiti kidahari. Nta gicucu cy'umuntu umuntu adahari. None ngo mu gicucu cy'urupfu. Kandi noneho ngo wicayemo. Mbese nabo hari abantu bugama mu rupfu. Bugama mu rupfu mu gicucu cy'urupfu barira mu rupfu bategereje ko Imana yazavuga iti nimuva aho hantu noneho hari n'abatuyeyo batabizi ko bibera mu rupfu hasigaye kukurenza hita rwarabashimuse kugera ku rwego rubicaza mu gicucu cyabo ibera mu gicucu cy'urupfu naho bari ariko turashima Imana Mani shimwe ijambo ryavuze ngo ni inzahu sibyo ubu mbese ibi ni ibintu byo kuzahu ukavuga uti sha navuyeyo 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 ni ko bimeze navuyeyo tena niyo ngiyo navuyeyo navuyeyo uzamurikira bicaye mu mwijima anano ngo no mu gicucu cy'urupfu njye rero nikundiye mu gicucu cy'urupfu numva ariho navuye kuko ubanza n'ubundi umuntu abanza mu mwijima agahita ajya mu gicucu cy'urupfu ushobora kuba uvayo utakireba ugahita uyoberayo ntiwamenya uko bigenda ariko hose ni habi ariko dushime Imana yadukuye mu gicucu cy'urupfu tuvuga ngo navuyeyo navuyeyo nimetoka nimetoka kure haleluya ni
Ubuzabantu badukurikiye cyangwa bazakurikirira ibintu bagasanga nabo babagaye. Nabo bavuge ngo navuyeyo. Navuyeyo. Nabasaravayo bazavayo. Noneho ibyo bita ngo gusobanura ngo ijambo ngo gusobanura ibyanditswe njyewe nzi ko navuye mu gihugu nanjye ndi ubusobanuro bugenda uzi kandi yaranzi sindi bumuvuga amazina yari umusore afite na mukuru we wari umugabo noneho we mukuru we ari umunyonzi anyonga igare rya pina baragakura abantu ku Kimisagara akabamanukana Nyabugogo ku igare rya pina ibaza icyo gihe hakiri amagare ya Kimisagara amagare ya Kimisagara ya pina aragenda yaza aba nta bana benshi umuntu ashobora kuvuga igicucu cy'urupfu ukagereranya bitewe n'urupfu wari gupfurwa ariyo kuko impfu ziratandukanye ariko icyica ni urupfu ntabwo ari igicucu ntabwo hica igicucu ahubwo iyo uri mu gicucu ruba rwarakwiyegereje ruba rugucungira hafi ruba rukubarira ruba rukubarira rukubara ariko turashima imana rwabara rutabara nayo ifite umugambi wo kugukura nk'umutima w'imbabazi noneho umugabo ampa akazi ubu nabaye umukozi w'umunyonzi njye w'umunyonzi yarankoresheje ariwe bosi wanjye umunyonzi unyonga igare ariwe bosi noneho akanyonga igare ariko akaza agakora na capati noneho capati rero ampa akazi ko kujya mfunyanga ifarini nkanakaraga nkanaziteka noneho yabanje kunyigisha akajya yikaragira njyewe akanazi kora neza amanyanga ajya ashyira mu mavuta naru noneho yampembaga icyo ntabwo yampembaga capati nta nubwo yampembaga amafaranga yampembaga agafunyango agafunyango nyine we yakora kuko ashoboye bwa bufungukira yagiye atakaza bw'umufu n'ubukondo aharura ku kagati akoresha rwose bwasigaye akankoreramo agapondo nkikoreramo ihanjye capati aricyo gihe nkabyuka saa cyenda z'ijoro mu gicuku nkajya gucana imbabura no gukaraga kugira ngo bampe agafunyango noneho rero mukorera igihe kitari gito nkazijyana hakurya bita ngo ni Kamuhoza izindi nkazijyana i Nyamirambo yarandangiye aho nzijyana n'amaguru imifungo ya capati icumi cyangwa makumyabiri ngenda nzidepoza aho yambwiye kuzidepoza nkorera ka gafunyango ubwo se si mu gicucu cyacyo ubwo nibwo bwa mbere mbuvuze ese njye mubona narabuvuze ngenda nshituraho ubu naha ni agapandi ni agatani ni akantu gato umunsi umwe kubera uwo mubabaro wose umuntu aba agendana nta kundi wagira ntubikora kuko ubyishimiye kuko ako gafunyango uragakeneye nubwo ari ubusa hari icyo bwakumariye ndagakora neza ndakarundarunda nakotsaga nyuma cyangwa nagatekaga nyuma nagakoragamo capati inyuma ndangije akazi ka bosi mu gihe arimo akaraba nawe agahita afata igare ajye kunyonga hanyuma nanjye njyane capati haza umumuruke rero w'umwana w'umusore atazi ibyo ari byo ajya kuri ya meza ntamureba afata ka gapfunyango n'igiti ngo arasunika nyine ngo agakarage kandi atabizi noneho rero ugakaragiyeho nta firigo bihita bifata ku meza bigafata ntiwanabikura bisaba ngo ubanze ushyireho ifu ahita agisunika atabizi mpindukiye nsanga yagifunyanze cyose yagisize ameza byafatanye naramufashe urumva ibi mvuga niko kuri n'abantu barabizi naramufashe ndamuniga mushyira rwakaje uyiga neza ndamuniga ururimi rurasohoka kuko numvaga nari nko kunyica birangiye naraye ijoro none bihwaniyemo naho ndeka ni naramuniga reba byageze ibi ni ibintu byabaye ku buryo kumunkiza ngo bamunkureho none iyo nsubije amaso inyuma nsanga ikintu twapfaga ni ubusa
gicu aho narendo nari kumwiyahura nubundi nari narapfu byari byararangiye reba ibintu byatumye batumaho na local defense kuko naramunizahera umwuka barorosa neza na mikino mabone nundi usa nashatse kukugereranyiriza mu gicucu cy'urupfu ko hameze baza na local defense ebyiri n'imbunda ngo baze kumfata sinzi uwo ndabuye mba ndagurutse mandasimbutse agapangu mba ndirutse bivuye ku gafunyango kubw'amahirwe rero imana ngindokore bageze nawe nabacitse hanyuma n'uwari urwaye bageze arazanzamuka azanzamuka bati mumpe amazi bamuha amazi arakira n'ubu ni umuntu w'umugabo turaziranye ariko arabizi ko nari mwicaye ku gafunyango nari murangije ibyo rero iyo ubyibutse uhita umenya aho wari utuye uhita umenya aho wari wicaye ariko ntibyabujije umutima w'imbabazi kuhagera umutima w'imana w'imbabazi umutima w'imbabazi w'imana ifite ngana no kumusozo kandi ako kari agaciyemo abantu batabarya ngo babonye duhimbaza dusimbuka ntabwo umuntu abayobe bimusimbutse ubu byibuka ububizi ububizi neza hari imiryango ifashe abakeneye ubufasha ariko kugira ngo bagufashe hari icyo bisaba uba wujuje ariko kubw'umutima w'imana yacu y'imbabazi na ba bandi basagutse kubera ko batujuje ibyangombwa kugira ngo usabwe umutima w'imana haleluya shimwe hari irindi rimaze imisi riri kumfasha ngo naguteruye ukiri mu nda unavutse ndanagukikije ubu rero muri iyi minsi ufite akabebe ubu ndimo hari pozisiyo yo kugafata kandi uko iminsi ishira burya umwana agenda ahindurirwa pozisiyo yo gufatwa yo guterurwa uko iminsi ishira umwana agenda ahindurirwa pozisiyo yo guterurwa hari igihe umucigatira nk'uruhinja ukwezi kwashira amezi abiri akaba atagishaka gufatwa n'uruhinja ukamuhindura ukajya umufata mu mbavu ukanamusimbiza igihe kikagera ukajya unamushyira ku rutugu ukaba yarakunguye nta kibazo ukamukubita rukubwo kugira ngo atubone umubiri we ukamukubita hano ku rutugu si n'ibyo gusa ugashyira mu mugongo ukanasimbiza mbere ngo si ukudutera tukiri mu nda ngo ahubwo yaranaduteruye tukivuka ngo si n'ibyo gusa dushyira no ku rutugu si no kudushyira ku rutugu gusa yaranadusimbiza si n'ibyo gusa agakubita no mu mugongo agakubitaho n'umutatu umutima w'imana yacu y'imbabazi nicyo cyatumye viwani muta yari imfiri yawe uzi ko twahuye warakuye narahombaye uzangurire ku kahubwo narapfuye nawe kubwo umutima w'imana yacu y'imbabazi wabizi se muri kivuye ari imfiri ibyo kivuye muri kivuye umuntu ni we kubwo umutima wacu w'imbabazi n'imana ifite wabaye umukozi w'umunyonzi atari n'umumotari ashe umunyonzi atari n'umumotari ataramemba amafaranga agafunyango mana turagushimye dusengeye n'abadukurikiye kubwo umutima wawe w'imbabazi niwo dutegerejemo ubutabazi bwacu kuko utarobanura ku butoni niko umwanditsi yabona imana yacu ntabwo irobanura ku butoni mu mahanga yose abareba arabagufa bize abatarize igicucu cy'ikintu cyose icyo kintu kiba gihari igicucu cy'imodoka ni uko haba hari imodoka igicucu cy'igiti ni uko haba hari icyo giti igicucu cy'ingunguru ni uko hari ingunguru igicucu cy'urupfu n'urupfu ruba ruraho ntabicaye imana yadukuye mu rupfu rwadukabakana ariko kubw'umutima w'imana yacu Haleluya Mana turagushimye turabasengeye natwe turabyizeye Amen
ari musengero amen abadukurikiye tufatiyeho twafatiyeho kuko umutima wa umutima wa confession ntaga umutima wawe wa marume ntaga ari kuko umutima wa wa medecin sans frontières oya ntaga ari kuko umutima wa kuko umutima w'imana nicyo kizatuma umuseke umuseke udutambike udutambike nina uzamurika mu mwijima no mu gicucu Usa-i,
Ariko siko jose, itugiri umumaro, harika
ingoma yawe niyongere abana babantu yaroge. Yeah, my way. Don't forget this, I have got that.